Staff wabo ntabwo babashije kubageraho kubera impamvu imodoka bari bafite yagize panne, igira panne mu gihe bimaze kwira. Urumva iyo uri mu muhanda ukagira n'icyo kibazo, mu mutwe birahinduka. Bihindutse rero biba ngombwa ko basubira i Kigali. Bahise bampamagara abantu ikibazo kibaye, nibwo perezida yambwiye ati: "Turakwizeye, gerageza kugera aho hantu." Ibi twavanaga mu ma saa 5 y'ijoro ngiye kuryama, kuryama bwawe birahindutse, nahise nza. Ntabwo ndyamye. Perezida arabasaba imbabazi mu bintu byose yambwiye ati: "Ubasaba imbabazi, ntabwo ari ukutabumva, ntabwo ari ukutabitaho, ntabwo ari ukutabaha agaciro, ni impamvu nyinshi zari zitandukanye z'imirimo ihari, z'imyiteguro y'uwo munsi." Ibyo yarwanaga nabyo ni uko byagenze. Ngira ngo murabizi ko tuzakira amakipe abiri, hari iy'abakobwa hakaba n'iy'abahungu. Ibyo byose ni ushobora kumva ngo wenda mbere kuwa gatandatu tukagira ngo ni kera. Ntabwo ari kera mu myiteguro, ntabwo ari kera. Kwakira abantu, uburyo bazarya, aho bazarara, umutekano wabo, kandi byose biri ku mutwe we. Byamugoye rero, ariko mubifate ko muri kumwe nawe. Arabizi ko turi hano uyu munsi, arabizi, arabizi ko nkiri hano muri cyane. Twabonaga ngo ndacyari, ntabwo ari kutabaha agaciro, ntimugire ukundi mubifata. Nk'abatabashije kubageraho nabo ni impanuka yabaye, ahubwo twashima Imana ko nta kibazo bagize, ko uburyo imodoka byagenze bakagombye no kugira ikibazo, ariko nta kibazo bagize, ni bazima. Turahera perezida wanyu yavuze, avuga byo kujya mu matsinda. Nibyo koko, iyo Rayon Sport itameze neza, nta nubwo muba ko ari twebwe abareba gusa, n'andi makipe ntaba ameze neza, kuko andi makipe iyo yatwakiriye ntitujye kuri stade arahomba, ariko iyo imeze neza tujyayo nabo bakunguka. Icyo gihe cyarabaye nibyo koko, twese turababara, si mwe wenyine mwababaye. Ndavuga igihe cy'amatsinda twarababaye cyane kuko twasaga nk'aho twayizeye. Murabizi ko byagenze bajya Bengazi, bagomba gutera forfait ariko ntibayitera, ahubwo baza bakinira iwacu. Twahakinnye imikino ibiri, badukuriramo iwacu. Murabyumva, twebwe twari twibereye aho ngaho, ibyo twabaye uko bingana. Twarababaye twese, ntabwo ari wenyine, nubwo mugikomojeho, ariko nubwo ari mwenyine mwababaye, ariko nta kundi, ni uko urwo rugendo. Ku kirebana n'imikino y'umwaka ushize, mu by'ukuri twese turebana ko umwaka ushize nta buyobozi bwacu butari bwagize bwo kugura abakinnyi. Niba mubyibuka neza, abakinnyi bacu bagihari bose nta kipe yadutsindaga. Twatwaye CECAFA, mubizi, twayitwaye nde? Twayitwaye mukeya. Murabyibuka ibitego twabatsinze, bagifite ikipe yuzuye. Ariko umuntu ni mugari, abantu bagiye baduhinduka, abakinnyi baraduhinduka, bagenda mu buryo ubuyobozi butabizi, hagiye bubikurikirana. Twabuze abakinnyi babanza mu kibuga kandi aribo ngenderwaho bageze kuri batanu. Babuze Rugera, tubura Ruvumbu, tubura Rwatubyaye, tubura Arsene, tubura na Majari na n'ugikorogana. Abo ngabo rero nibo batumye ikipe isa n'isubiye inyuma. Niba aribo bari bamenyereye ikibuga, nibo batsindaga amakipe, niho mwumva twatangiye gutsindwa n'amakipe atakagombye kudutsinda. Kuko kumva ngo Rayon Sport ihanganye igikombe ikagikorwaho na Bugesera ni igisebo gikomeye cyane, ariko turabyihanganira ko twari tuzi aho byavuye, impamvu yabiteye ni iyo ngiyo, ni iyo kubura abakinnyi. Ntabwo ari ikosa ry'abayobozi, kandi iyo abakinnyi bagiye mu gihe kibi ku buryo ubuyobozi butari gushobora guhita bubasimbuza.